Yo bantu banje mumeze mute inshuti za Dressing Room TV. Hanyuma nje wumva nitwa Sam Kayiranga hamwe na mugenzi wanjye Ishimwe Fabrice tubategurira ibintu byiza cyane, ibintu biri kugenda bitrendinga mu mikino aba hano mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku mugabane w'Iburayi. Hanyuma rero muri aka kanya uti nkuzaniye iki? Reka nkubwire icyo nkuzaniye, banze ukore subscribe utarayikanda kandi wowe ikaze, turagushima cyane, uri umuntu w'agaciro cyane. Kandi rero ubu ngubu nkaba nkuzaniye inkuru aho uwitwa JANGUAN umuvugizi w'ikipe ya Apr FC hamwe na WASRI wa Rayon Sports baterana amagambo kuri Fine FM. Bari mu kiganiro batumiwe uyu munsi, baje kuba baterana amagambo, ivumbi riratumuka. Bivuga ko hari umukino wa penalty wasubitswe wari kuba ku itariki 19 ariko utakibaye, amakipe akahura n'ikipe ya Bugesera ku ikipe ya Rayon Sports, nyuma Apr ikazahura na Gasogi. Amagambo ari menshi, ambareke manze nkumve induru kuntu zavuzaga ubuhuha. Igikombe muri Uganda, muri Vipers no muri shampiyona y'u Rwanda igikombe aragifite. Sure. Aragifite. Uyu ni umutoza wakinnye kimwe cya kane cya CAF Confederation Cup. Igisigaye rero nukuza kigisha n'abandi uko bigenda. Abandi bo bagiye gutoragura utazwi ngo barashaka ngo amatsinda ubiryo barimo n'inkiri turimo. Ko twicaye rwose twakoze itsinda nabone ko bameze. None ubica abahembye nyuma yo match imwe ntashobora no gutera mu izamu. Bakinnye iminota 90 umusifuzi yongera indi minota 10. Bakina iminota 100. Abakinnyi baguzwe miliyari imwe n'igice badafite n'ubushobozi bwo gutera mu izamu inshuro imwe yonyine muri shampiyona y'u Rwanda. Imisoro yanjye ipfuye ubusa kabisa. Imisoro yawe mwiteguye gute match ya Bugesera kuri uyu wa gatandatu bwana WASRI? Yego, uyu wa gatandatu dufite match ya Bugesera, match ya shampiyona. Ni nabyiza ko shampiyona yongeye kugaruka kuko abantu bari bakumbiye shampiyona. Yego. Ndatekereza nabicaye hano twese dukumbiye kubona match za shampiyona. Nyuma ya trêve international haje match za shampiyona. Saa 9 rero zo kuri uyu wa gatandatu ikipe ya Rayon Sports iraza kwakira ikipe ya Bugesera kuri stade yitiriwe Pere iri Nyamirambo. Yego. Ibiciro byamaze kujya hanze. Nangaye kwinjira ni ibihumbi 3 ahasanzwe hose, 5 hatwikiriye, ibihumbi 10 muri VIP n'ibihumbi 20 muri VVIP. Ibyo nibyo biciro by'umukino. Ni match iri saa 9 ndabisubiramo. Zuzuye kuri uyu wa gatandatu. Abantu mugura amatike yanyu mukanda akanyenyeri 939 akanyenyeri 3 akanyenyeri 1 ushyireho urwego. Iyo ukoze ibyo bintu ni inzira yihuta ihita kugeza kuri match zose zihari kuri uyu munsi wa gatandatu wa shampiyona ziri gucuruzwa muri systeme. Uhitemo kane niho hari match ya Rayon Sports n'ikipe ya Bugesera, hanyuma abantu bagura amatike alankinze muri ibyo biciro gutyo. Iyo kanza akanyenyeri 3 939 uhita akanyenyeri mu rwego uraza guhitamo imikino. Ku Rayon Sports hariho kane. Oya ni akanyenyeri kugira ngo abantu tujye tubafasha mu nzira zihuta. Yego. Akanyenyeri hari abantu binjira muri systeme ku buryo kuva kuri step imwe kugera kuri step ya 3 yo kugura amatike hari abantu bitorohera. Abantu bakanda akanyenyeri 939 ushyiraho kandi kanyenyeri ushyireho 3 ushyiraho kandi kanyenyeri ushyireho 1. Yego. Uhita ushyiraho urwego. Iyo ukoze iyo nzira maze kuvuga urahita ubona urutonde rw'imikino yose iri muri systeme barimo baracuruzaho amatike. Hariho rimwe nabonye hariho match ya Etincelle. Yego. Ego ni match 5. Ego voilà. Rayon Sports yo iri kuri 4. Abantu bajya kuri 4, nibajya kuri 4 baraza kwitabona ibiciro byose ko birankinze nuko bitondetse. Bwana JANGUAN, ubwo muheruka kunganya match yanyu ya mbere ya shampiyona byari Gisenyi. Rayon Sports yari yahakiniye yahatsindiye. Muza kuhanganyiriza havugwa ibintu byinshi ati Rayon Sports yateguye ntiyabonera 3 ngo Apr buze gukina nyuma nayo yabone. Uyu munsi none nta munsi uri bucemo. Ku munsi wo kwa gatandatu Rayon Sports izakivamo mukinjiramo. Atatura yiteguye cyangwa ubwo muzamwakiriye Gasogi? Nkuko nkunda kubivuga buriya Rikari, nkuko nkunda kubivuga iyo intare Rikara ikomerekeje akayikwepa igahura na Regis, ntabwo yita ngo ni Rikara wabikoze. Regis agomba kwishyura ibyo Rikari ntabwo intare imenya umuntu. Oya isura. Oya ishwanyuzu ubibonye wese. Wihuye nawe.
Etenseri yakomerekeje Intare yikwepera mu mugoyi mu bakaritsiye turayibura. Gasogi rero igomba kubyishyura. Gasogi ndayiziza ikintu kimwe gusa, nta kindi kimwe nyiziza, ni kimwe gusa. Iyo umubyeyi Rikari ufite abana ugafata uruzinduko ukagenda, ureba umwana mukuru mu rugo ukamusigira inshingano akaba responsable. Uzareba abana nimba bakoze devoir, baryamiye igihe, ntihazagire utoroka, bazagere ku mashuri igihe byose. Iyo umubyeyi aje rero agasanga harimo umwana umwe utaragendeye kuri izo nshingano, na wa mwana mukuru yasize. Kenisi nagiye mu marushanwa mpuzamahanga, musigira inkoni nk'umuntu wari uri ku rutonde rwa mbere ngo ayobore abandi. Hari umwana bita Gombaniyagori ngo yaratorotse aramubura. Ngarutse mubajije ambwira ko ngo yamucitse yaryamye, umwana w'ikirara birumvikana, ariko Kenisi ntiyigeze akora statement nimwe yo gusaba imbabazi. Cyo nicyo rero ndi bumuzize ko namusigiye inshingano nsanga ntiyazubahirije. Rero musigiye inshingano zo gutsinda Rayon Sports. Ntabwo arizo nshingano namusigiye zo kurinda Gombaniyagori, aratoroka. Amucinga mu myanya y'intoki aratoroka. Kenisi asigaye ari umuzamu, ariruka. So rero umwana uri mukuru ugomba kuba responsable mu rugo, niwe ari umwana uri we champion. So navuga rero ko match yacu na Gasogi nkuko wari umaze kubivuga, natwe amatike yasohotse. Abafana bagura, ngira ngo match ya Rayon Sports nimara kurangira bazasora abafana nkuko bisanzwe, hanyuma baguza amatike y'umukino wa kabiri uzabukurikiyeho. Natwe ngira ngo wayabonye ko yasohotse, abagura ni 3, 5, VIP 10. Mwebwe ni 2 20 ya. Mwe n'ugwera ku 2 5 10 n'umbe 20 muri VIP. Nta kibazo na kimwe dufite cy'isukari, bishorongi, igikoma kirare, abantu baranywa nta mpamvu. So urumva rero icyo nanimo ndavuga ni iki, ngira ngo uyu ni umukino Rikari nkuko nakomeje kubwira ni Club Giant, nimuzongeye no kwiburanaho. Uyu ni umukino wa 37 Apr ikoze run unbeaten. Twaherukaga gutsindwa kuri june ya 24 ku bwa Ben Musa, dutsindwa na Polisi 2-1 match retour. Ako kantu gasubirimo karakomeye. Match 37 unbeaten muri champion. Ubu murazujuje. Uyu tugiye kujya no 38. Twaherukaga gutsindwa match. Wasibye bintu nibyo? Harigezo abarimo ni za Marine. Oya, match za champion. Na Marine. Na Rayon Nagombaniye birimo. Na Marine. Nagombaniye birimo nyine. Mwincanga. Ubwo se mwabarimo ya mikino 3 yose namutsinze ikurikiranya. 3. Wari kuvuga ko imikino 30 natsinze muri champion. Nawe se abantu mukora muri champion ntabwo namutsinze. Oya. Bimeze bitera. Watsinze Apr muri Super Cup. Yego, ariko si byabubanjirije. Utsinda gucya mahoro Rikari, ariko so Rayon Sports itozwa na Haringingo. Sibyo? Yatsindiye Apr mu karere ka Huye igitego kimwe muri champion. Iyo yari june ya 23. Nakubwiye june ya 24 ngo duheruka gutsindwa ku bwa Ben Musa. Uvuga ngo imikino 37 Rikari. Urebe neza. Imikino 37 mugiye kuba 38. Ku bwa diri twuje 50. Turashaka gukora gahigo ka imikino 100. Niyo mpamvu mwigije y'uwacu. 100 unbeaten. Twe ntago turi liga ariko. Iyo statement nakubwiye ujye ukora statement ziri mu bwenge, twe ntago turi liga, ntago tutagira amarushanwa. So urumva Rikari, so rero tunakomereza, turahera kuri 38 ariko ni umuyobozi wawe. Turahera kwa 38, oya ni vice president. Oya ko nyine ashinzwe competition muri liga. Ubwo mwebwe ni run ikomeje. Mugeze kwa 38. Murashaka gukora record y'imikino 100 muri champion tudatsindwa. Nakubwira ni Club Giant wowe ukazu. Ubwo na match muri butsindwe na Gasogi bariyemo. Fata Gombaniyagori ukageranya na Club Giant. Ubushize ubwo rukano watubwiye ko Apr nikora ikosa igatsinda igitego kimwe ku busa, kimwe kitarimo ikinyuranye, ugomba kujya gufata abafana babiri bafashe amafaranga yabo bakajya mu ntara ukayabasubiza. Ibi byarakozwe nyuma yaho Mbawumani nawe waje kumpamagara, arambwira ati ntago nari numvisha neza ibyo wavuze, ariko waje kubinsobanurira, agusaba imbabazi amafaranga watanze ndayagusubiza. Mbawuma yarakiyarinze bill. Nanayishyuye. Ubwo nawe yakiriyarinze bill yawe nyine nka facture yawe. Yego. Arambwira ati sorry ntago bizongera. Arakiyarinze amafaranga n'igenda. Icyo wabwira abakunzi ba Apr FC no kuri wa gatandatu niki? Nta kintu na kimwe njya mbwira abakunzi ba Apr mu buryo bwo kubasaba. Buri gihe nza mbashimira. Ntabasaba urabashimira ikintu ngo bandesove, ahubwo bakora inshuro 100 y'ibyo nabasabye.
presence yabo ndayizeye 100% kandi ntabwo ari attendance gusa imifanire ku rwego rwo hejuru igezweho uzayibona nyambaro vuvuzera amajezi n'ubwo barahari ku kibuga zabagurishwa barabizi imyambaro mishyashya wabonye ko kuva nakora statement ya za jezi wabonye ko wasiyisubiye urabona ko byibura birimo biragenda biza gato nubwo bitarageraho urabona ko hari improvement kamera ese uzi ko iyo jezi wambaye twayambaye muri 2020 iyo jako yabahaye ntabwo uzi ko uwo bita Jody Bellingham iyo jezi wambaye nayambaye 2020 Jody Bellingham arimo arakinisha Godia Zinedine Zidane ya 2003 ariko ndabona marikarizi ahubwo si yo mwese si jako ahubwo WASRI ibonye ute ko mbona Jangwan yarengeje akaje oya nsanzwe mbizi oya nta jako nambaye nta jako nambaye izi nizo bafana nta jako iriho uvugize kweli nko kwambara nomero wabona yambaye nomero inde nomero uratinyuka wabona yambaye nomero kuri jezi oya so urumva rero kandi uko ndimo ndabivuga kugira ngo izaba ari match itoroshye Jackie bahindurira namenya ko Kensi yatangaje 2-1 akora na statement ikomeye ariko namubwiye ko nzajya njyana n'umuvugizi nabonye bitoroshye iyo statement yakoze rimwe na rimwe agende abari ubikora nitahire dusoza tugana ku musozo wa Sri ari ni imyaka mike ariko mbona ko mbere iyo deba ntiyabagaho hari ababona ko ikipe ya Apr FC ishobora kuba ifite abakunzi benshi kurenza na Rayon Sports nicyo gipimo cyiza cyo kubera kuri wa gatandatu ubwo mwakira Bugesera Apr ikinjiramo buriya se nge ahantu byari bigipimo cyiza buriya iyo tuza kubona izana ba match igomba kuduhuza yego uburyo turimo turapanga iyi match nanabavungurira hiryo banga yego iyi stade amahoro uburyo twifuza ko abantu bazayicaramo abazi stade amahoro iyo mu bihe byatambutse hari ahantu hitwaga muri 17 hitwa bicaraga yego uburyo twifuza ko abantu bazicaramo abafana ba Apr bafata igihande cyabo aba Rayon Sports bafata igihande cyabo uburyo si ngombwa ngo abantu bakora iyo debate uwinjiye muri stade we wenyine abibonesha amaso no apari ya na debate y'imibare no kuna security like your vibe kuta ngewe nimba ndi gufana Jangwan ntambangamire ku buryo nyine dufite uburyo iyi minsi mike abantu binjiye muri stade amahoro uburyo iki kintu batigeze bakirebaho cyane kuko ubona ko abantu barivanga simbirengangiriza ubikora nibwo bwa mbere twe tugiye ku experience nganyira igikorwa remezo kingana gutya kibumbi 45 aba bantu benshi cyane kinini kuri urumva twe dufite stade amahoro byari 25 kandi n'uburyo yari yubatse abantu bari bamaze kwimenyera baza aho buri wese yicara ariko rifoke uza kureba nta nubwo abantu bose baramenya aho umuntu yinjira bitewe n'itike yaguze cyane yego icyo rero twe twifuza gukora nuko bigomba kuzagenda na match zanabereyemo inyinshi usibye ya match yacu nabo gusa ya mbere izindi zose wasangaga nimba atari equipe nationale urumva nta bandi bafana bari bose barafana kimwe ni Apr na Azamu n'abafana ifite n'aba Apr gusa ni Apr na Pyramide ni Apr na Police urumva ariko kuri inshuro nibaza ko experience tumaze kugira umugani nko WASRI bivugaga nibaza ko babiteguye muri ubwo buryo yararimo arabivuga bizaba ari byiza cyane kuko ubona ko rwose muri iyi minsi ariko ubwo nicyo bavuga ibari mu bitugu niteguye ko ku kijyanye na fan base ndimo ndakunda uburyo ikintu kijyanye na n'ubukeba burimo burakura niteguye ko mu bantu bazareba match ya Rayon Sports na Bugesera azaba harimo abafana ba Apr urabashakamo urabifuza niyo naba ntabashakamo uburyo ubukeba burimo burakura bazaba bahari ndanamusezeranya ko muri aya matike mwashyize muri system rwose saba abafana ba Apr gusa bari bugure n'abariyo turagura uramutera iyo nkunga oya si inkunga nugukurikira umukino ubwo ku mafaranga umuntu azitwaza uri kubibona ko ku muntu wifuza kuzareba match ebyiri ni 3 na 2 ubwo ni 5,000 tukajya Nyamirambo umuntu agahera saa 9 kugeza saa 3 n'igice saa 4 ariko uryoherwa n'umupira urumva tugiye kugira match ebyiri ziri ku kibuga kimwe ubushize tugira Ubavu yari match imwe ku wa gatandatu indi yo ku cyumweru urumva weekend yari nziza ariko ubu noneho tugize andi mahirwe yo kugira match ebyiri ku kibuga kimwe
muhahuriye mwese ariko wamuganire ba match y'Rubavu bayihuriyeho Apr na Rayon bibiri sinzabigura muri weekend nzabiguha ariko sinzaba ngufana nzaba uri gufana Gasogi ndaba ndi inshuti ya Kenisi my brother. How are you doing? You good? Are you fine? Nzakuzanira invitation ntago hagurita ikintu nk'umuvandimwe nzakuzanira invitation. Oya nzishyura mu buryo bwo kukuba utagira ngo nagusuzuguye ko nta mafaranga wabo. Oya nzishyura untame invitation. Okay merci. Uzashaka umufana wishyura. Oya ndi kwiga umuco nkuko nanjye ngomba kujya ninjira kuri izi match zindi kuko iza Rayon Sports zo ntago nakishyura. Ariko niba ngiye kureba match ya AS Kigali ndi kugerageza oya ntago nishyura. Ese ubwo banyishyuza kandi ni mubayiteguye kuko no wanyishyuza ubanza bitagenda neza. Ubwo rero abandi kuri Kenisi nizeye kuri buze ko ibyishimo nk'ibyo wampaye rwose i Rubavu kandi ubikore rwose biriya byishimo bimbi ni match ya wali ibyo bisa mu giswahili bitamo ni match za wali nta kintu kirimo nimba Uganda Cranes baza ko yabonye qualification ya kane yego ubushakashatsi bwakozwe bakoze icyo bita sample ni ugufata abantu bake bakarepresentinga benshi umubare w'abantu benshi 99 n'ibice 990 bavuze ko Tadeo Ruwanga agomba kuza bari muri kane hapana kwa tendinga ari mu kibuga qualification y'ishuri igihugu kiwe yari muri 11 majeur wamubonye ngira ngo match nimba warayibonye ariko ntwari uriyo nari kampana waramubonye Tadeo nari kampana ufite umuntu nka Clement Nigena bitego bibiri kuri kimwe qualification y'Amavubi ufite umuntu nka Barafinda Gilbert ufite umuntu wakoze assist ya penalty igitego cya kabiri ruboneka yitaba neza ugatuza arayitanga bakora penalty kimwe batatu ufite umuntu nka Claude waje aje kurinda ibyagezweho ibyo abakinyi bari bakoze nka Mamadusi wahamagaye muri Mauritania nizi kipe uri nuko ari football ari ibintu jisi n'ujye kunda kuvuga ngo football ngo nta justice bamo nta butabera buba mu wundi ari nk'ibindi bintu ntabwo twakabaye duhura n'abana ba Nick second class rika so kumva rero ngo wanganyije na Gasogi wanganyije n'ikipe yari yose ni igitutsi kabisa ariko reka mbere yuko dutaha yego kunganya na Etincelle cyari igitutsi ntitugiye kugenda nakoze mugiye kuba musoza mu kanya gato Sefu ibyo mwamushinjaga ndabirebye mu mafoto mbona atari byo ahubwo ngo ifoto y'uwo yabisigiye reka ranjye ikintu kangira ikintu mbaza gato Jangwani Ikari yagiye abigarukaho ngo kuba Rayon Sports yarabanje mu kibuga i Rubavu Apr ikajyamo bishobora kuba ari cyo cyatumye rezita zahinduka kuriya ese koko namwe mufite ikibazo cyuko kuri no journée ya gatandatu n'ubundi ko stili bigarutse nko kuri Rubavu byagenze Rayon Sports banze mu kibuga ikipe ya Apr ikazaza ku munsi w'isamoya nabwo namwe mufite ikibazo nkuko Rikari niwe wakikubajije amafoto yahaye nayamuhaye rwose namwe mufite icyo kibazo cyuko Rayon Sports nibanza mu kibuga nanone bizabagiraho ikibazo kuri macanyo na umuvugizi wa club Giant ntago iri kuri urwo rwego nta namwe bihuriye ikibuga bakiniyeho ngo ni byari kari ku giti cye nk'umufana wa Apr niza kumbwira ngo imvura yaraguye kirangirika ni muri sansi urimo urayivugamo muvandimwe Jangwani oya ntabwo mvishe Jangwani Rikari yakubwiye ko Jangwani wabanzamo uwo ari we wese ntacyo Jangwani hari se Jangwa Ako nagomvisha ibyo Rikari yakubajije. Yavuze ko mushobora kuba ngo mwamvisha amakuru kuri ibyo nizere ko mwe mutagendera mu sinzi icyo nari muze gato ariko wasira ubutumwa gufitiye kuri iyi foto comment yawe kuri iyi foto baburetse gutaha hari umukunzi w'urukiko aba mu Busuwisi yitwa Irene abantu biti Geneve arambwira ati mbariza WASRI ko nshaka kugurira nk'abafana 10 ba Rayon Sports tike yazibagezaho gute muri nimero yawe imuhe nta kibazo turaza kuvugana muraza kuvugana yego okay dusoza ndatekereza hari icyo wabwira abafana Jangwani ba Apr FC wababwiye ko nta kubashimira nk'ibisanzwe no kubashimira uburyo babinyuma ikipe yabo uburyo bayiherekeza uburyo bayifana uburyo motivation uburyo bajyana ikipe you will never walk alone kabisa nk'umugani wa Liverpool ubona ko ari babafana abo twita ngo ni die hard ni babafana nyine biteguye kugwa inyuma y'ikipe yabo so nabashishikariza n'ubundi kwa gatandatu bazaze dukomeze n'ubundi iyi gahunda twakomeje ya shampiyona kugira no mwaka utaho twari turi tuzongeye twasubire nk'ibisanzwe nyine cyane bwana WASRI byari byiza kongera kumpuza na Jangwani twe tumaze iminsi tudahura yego ako ntago yorohewe rwose kuvugira ikipe iri ku mwanya wa nyuma brada gerageza iyi weekend rwose tuzongere gurira kuri amezi utari ku mwanya wa nyuma sibyo uzabigerageze hanyuma ndashimira cyane Fine FM mwadutumiye nongera gushishikariza n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ko baza kureba match ya Bugesera tukazanareba match ya
ya Apr na Gasogi izakurikiraho, hanyuma dukomeze twenjoyinga uburyo bw'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Okay, mwakoze cyane bwana Jangwan na Wasri, bari baciye hano ngo batubwire ibiri mu makipe yabo hamwe na